Reka nshakarongo mu muryango Rayon Sport hamaze igihe humvikanamo uruntu ibikorwa n'imvugo zitari nziza nyako waspi kujya kubona ukabona mu kinyamakuru runaka handitse ngo agatsiko k'amabandi no guheza ab'Inyanza na Ruhango. Rayon Sport igeze hari indimuka iyo ni titre y'inkuru ariko ibivugwamo byari byinshi nko ku muryango urugero natanga witwa Rayon Sport bityo umuyobozi wa mukuru wa RGB ashyira umucyo ku bibazo by'imiyoborere bivugwa muri iyi kipe n'ingamba zari zo kubishyira iherezo burundu. Ndashima ko babikora neza kugeza uyu munsi ariko hari abona hakwiriye gutungwa mitoroshi kuko bikomeje uko bimeze byazateza ibibazo mu bihe biri imbere. Reka nshakarongo mu muryango Rayon Sport hamaze igihe humvikanamo uruntu ibikorwa n'imvugo zitari nziza hagati y'abanyamuryango usanga uyu muryango ukwiriye kwitabwaho kugira ngo bihabwe umurongo hakiri kare. So bwa mbere RGB yabikemuye ibibazo muri uyu muryango kuko no muri za 2021 yigeze kubyinjiramo kandi mu murongo mwiza. Nyako waspi kujya kubona ukabona mu kinyamakuru runaka handitse ngo agatsiko k'amabandi no guheza ab'Inyanza na Ruhango. Rayon Sport igeze hari indimuka iyo ni titre y'inkuru ariko ibivugwamo byari byinshi. Ukumva inzego ebyiri zitandukanye z'uyu muryango zatumye inama rusange zitandukanye gusa kuko inzego zibireba neza ukajya kumva zahagaritswe bitewe n'impamvu y'umutekano. Ndabaza nka RGB ifite imiryango itari leta mu nshingano muteganya iki ngo mwinjire muri uyu muryango mufashe gukemura ibibazo bimaze iminsi biwuvugwamo ko muri Rayon Sport ikundwa n'abantu benshi akwiye kurebwa uburyo twarinda abakunzi bayo agahinda n'ibibazo bituruka ku miyoborere n'inzego za Rayon Sport ubona zisa n'izivuguruzanya n'abantu bafite inyungu bwite. Nyakubahwa Speaker, iyo urebye muri discipline za siporo ubona umupira w'amaguru ariyo abanyarwanda benshi biyumvamo kandi ntabwo ari event iba mu gihe kimwe ahubwo ni event ihoraho bityo imiyoborere muri wo ibaye myiza yafasha kugera ku ntego guverinoma yifuza kugera igafasha kuzamura amafaranga uturukamo. Nkuko mugenzi wanjye bigarutseho hari imiryango itari ya leta irimo harimo za PRFC, Rayon Sport, Kiyovu, Mukura n'izindi. Amafaranga aturuka ku mupira w'amaguru yinjira mu isanduku ya leta usanga yinjira mbere na nyuma y'imikino ihuza ya makipe yaba abamotari amamodoka agenda anywa essence kandi n'amazutu kandi VAT irinjira yaba amaresitora utubari hoteli n'ibindi byose byinjiza amafaranga. Mu yandi magambo ubuyobozi bw'amakipe bukoze kinyamwuga bukubaka amakipe yabwo ahangana mu Rwanda no mu mahanga biha icyizere wa muturage kuza kureba imikino kuko amastade yubatswe kugira ngo abaturage bacu bayishimiremo bityo uko bayazamo niko bihita biba umusanzu wo kuzamura za revenues zituruka muri sport. Nyakubahwa Speaker, umwe muri bagenzi banjye yabigarutseho harimo ibibazo nko ku muryango urugero natanga witwa Rayon Sport birimo biragaruka cyane mu itangazamakuru ku buryo RGB idashyizemo imbaraga bya cross cutting bikava no kutakaza na izi revenues leta yifuza kwinjiza bikajya no muri izindi no mu izindi ntego z'u Rwanda zirimo n'ubumwe bw'Abanyarwanda. Nifuza ko umuyobozi amara umuturage ukunda iyi kipe ifite ibibazo bitandukanye hari abayobozi bari muri executive hari abandi bari muri board usanga batarimo guhuriza hamwe bityo umuyobozi wa mukuru wa RGB ashyira umucyo ku bibazo by'imiyoborere bivugwa muri iyi kipe n'ingamba zari zo kubishyira iherezo burundu. Honorable Kanamugire na Honorable Ntezimana batugaragarije impungenge bafite kubigenda bivugwa kuri Rayon Sport nibyo bumva bivugwa ku makimbirane wenda ashobora kuba hari. Rwanda Governance Board dufite mu nshingano kwandika no gukurikira imikorere y'imiryango itari ya leta. Rayon Sport akaba ari imwe muri iyo miryango muri iyo nshingano yo gukurikirana imikorere dukurikirana uko iyo miryango yubahiriza amahame y'imiyoborere. Rayon Sport ubu ngubu yavuguruye amategeko yayo ariko
turi gukorana kugira ngo aya mategeko abe ajyanye n'itegeko rigena imiryango itari iya leta. Tukaba dukomeza gukorana kugira ngo dufashe umuryango kubahiriza amategeko no kunoza imikorere ku buryo byashimisha abakunzi bayo.